Ngurwo urunana rusobetse imisango y'abasangiye ingendo. Leah yarashyize yerurira Chris amubwira umushinga amufiteho. Hagati aho dore ko hari uwemereye Pascal kumuha amakuru yizewe ku nda Mukobwajana atwite. Ubu se byifashe bite? Ni urunana. Kuvuga ngo urishimye se, ushimishijwe n'ikimujyana? Nshimishwa n'uko inyigisho twaguhaye wazifashe, ukuntu wanje gusukura ibikoresho byo gutekamo imfashabere y'umwana, binyeretse ko wita ku isuku pe. Ntabwo nabyibagirwa, kuko yaba wowe cyangwa abaganga mubitubwira kenshi. Ni byiza rwose. Umubyeyi ugeze igihe cyo guha umwana imfashabere agomba kuyimuha iri mu matsinda y'ibiryo yose twavuze, ariko cyane cyane akabikora yita ku isuku yabyo. Yego, byose ndabizirikana mujyana. Harya si ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri, ibirinda indwara, tukibuka kongeraho byibuze kimwe mu bikomoka ku matungo. Urabizi rwose, kandi ndabona mu byo ugiye kumutegurira byose birimo. Hari ikirayi gitera imbaraga, ibishyimbo byubaka umubiri. Nabyo ngibi. Ye, ndabona wateguye n'imboga n'imbuto zirinda indwara. Mfite n'amagi Patrick yanzaniye ngo njye nongera mu ifunguro ry'umwana akurane ubuzima bwiza. Ni byiza cyane kuba ufatanyije na Patrick kwita ku mikurire y'umwana wanyu. Muri iyi minsi ntacyo mushinja rwose pe, akomeje kunyitaho njye na bebe mu buryo bwose bushoboka. Ahubwo hari icyo ndashaka kukubaza mujyana. Ko aricyo cyanzinduye se, urarinda kunsaba uburenganzira bwo kumbaza na di? Nyine kuzi ko bamashisha kibondo, buriya ndetse igikoma nkashyiramo amata mu rwego rwo kongera ibikomoka ku matungo ku ifunguro ry'umwana, byaba ari bibi? Oya, ntacyo bitwaye. Nk'uko nabikubwiye, ikibi ni ukuvanga shisha kibondo n'andi mafu asanzwe nk'amasaka, ibigori, ingano n'andi mafu. Ibyo byo ndabizirikana, sinshobora kubikora pe, kimwe n'uko nta wundi ngomba kuyihaho uretse umwana wanjye wenyine wigenewe. Ni ukuri ibyo ni byiza cyane. Ndakumva mujyana. Ubundi nk'uko nabonye ubikora neza, ntuzigere usubira inyuma mu kwitwararika isuku. Ko mwabitwigishije koko isuku kuko ari isoko y'ubuzima se, urumva nayireka gute? Isuku y'umubiri, iy'imyenda twambara n'aho tuba muri rusange ni ingenzi. Ukibuka gukaraba intoki ukoresheje amazi meza n'isabune, wita by'umwihariko ku bihe by'ingenzi. Ibyo nabifashe nka dawe uri mu ijoro nonsiya. Igihe mvuye ku musarane, ngiye gutegura amafunguro, mbere yo kurya, ngiye konsa umwana cyangwa kumugaburira, maze guhanagura umwanda cyangwa gukuraho umwanda we, no gukora ku matungo. Urakoze cyane mujyana. Bravo. Ndakumva pe. Aho ni 10 ku 10, nta n'igice nakuraho. Urakoze rwose mujyana. Ibyo nubikora neza rero, uzaba urinze umuryango wawe indwara zikomoka ku mwanda. Yego. Harimo impiswi. Ndakumva. Korera. Yego. N'amacinya, inzoka zo mu nda. Yego. Bityo abana bawe bakure neza batagwingiye kubera guhora barwaye impiswi, hanyuma bagire ubuzima bwiza. Urakoze cyane mujyana. Ariko nshakaho iki wa mugore we? Ubwo se uri mu biki waretse gutera isesema? Uko ni ukuririmba cyangwa ni ukujwigira? Njwigiriye se uribwaye? Nawe jwigira nimba ubishaka. Komeza wabire, nakubwira iki? Habayeho umugore wasambanaga n'umukoresha we wo mu kazi, bakisigaza inyuma babeshya ko bagiye gusinya amadosiye. Ayo madosiye yasinyirwaga mu kizu kitaruzura, ayo madosiye yavuyemo inda. Ubu uwo mugore aratwite, ashaka kubeshyera umugabo babana ngo niwe wayimuteye. Bwakeye mwe kwa Pasikari. Ratakomeza, ntabwo twaheje rangwi. Ese burya mwibereye hano mwese? Waramutse ariko Pasikari. Ni bizima, ni bizima, bwakeye bwakeye. Yego yego ye. Ko mbona Mukobwajana se umunwa ukuruye bureshejeje n'umununi, byagenze bite? Ahubwo gacupa yabuze, none icyaka kimeze nabi. Icupa se wa mubyeyi we, ugira ngo riracyaboneka ko ibintu byakomeye amafaranga yabuze? Aha, niba mufite umwanya muze mbahe ikiraka. Gusa sinkibahaye kugira ngo mubone yo gusengera da. Umwanya turawufite, hari aho twagiye se? Ahubwo mbwira, ni icyo gukora iki? Ndashaka gutera umuti imboga zanjye, nabonye udukoko twatangiye kuzizamo kandi rwose zari imboga nziza zisa neza. Njyewe rero rwose ntabwo nakorana na Mukobwajana. Ubwo ikirakura cyimpa cyangwa igihe Mukobwajana, ko ntabwo nakorana nawe. Ngahori, kubera iki se mudashaka gukorana kandi iyo mukoranye ubwo bigira vuba? Ntiri kuvoma amazi yo gufungura umuti nawe ugafata ipombo ugatera. Wikwirirwa umwinginga arangwe, nanjye ntabwo nshaka kwiranwa nawe mu kazi. Byagenze bite se ko mudashaka gukorana? Yihorere wa mubyeyi we. Ngo si ibyakuvugwa ni ibyakunumwa. Ngaho da. Niba ari ibyakunumwa rero ubwo nanjye reka ninumire. Inumire. Nta kindi numva nakora. Gusa Pasika, ndakumva. Mu gihe utera umuti uze kwibuka amabwiriza yo kubungabunga ibidukikije. Wonjyanye gukora mu gishanga nanone Rangwe? Sinakongera kujya kwangiza igishanga cy'abandi. Njye sinakongera. Ntabwo ari ukujya gukora mu gishanga Pasika. Ahubwo icyo nkwibutsa ni ukwirinda kujugunya aho ubonye uducupa uza gukuramo umuti. Ubwo se ndadushyira hehe? Nyine utwegeranye ndaza kukwereka aho tudushyira ahatagera abana cyangwa se amatungo. Uratumanuka hejuru mu giti se? Ye umvuye na di. Ese wabanza ukansuhuza ukabona kumbaza aho mvuye Pati? Oya banza umbwire mbere na mbere uvuye gukora iki muri rutoki aya masaha? Kubirakariye muze. Ariko se vuga buke. Wageze ngo ubu sinajye kubona nkabona ikigabo kivumbutse kije kigukurikiye kitazi ko mpari. Ese nibyo uri mukeka? Ariko urafa Patrick wanjye we. Mbese ubu nkamvuye kugira ibyo nkura muri rutoki aya masaha. Ugira icyo akora asareba amasaha? Oya, oya we. Uwo sinjye Patrick, uwo sinjye rwose. Oya humura nanjye sinari nkomeje na di. Gusa nyine n'akantu ko gufuha nikaburamo da. None so iyo ujya gufuha ntubanza no kwitegereza. Ubu nubona ko mfite imboga mu kiganza. Izo suzukuye he? Nizo nari ndimo gusoroma hariya mu rutoki nyine ngo nze nongere mu ifunguro ry'umwana wacu. Ibyo bintu ko numva atari byo na di. Uri muri asoroma imboga mu rutoki utazi nyirarwo. Ni byiza cyane ahubwo abaganga bose ndetse n'abajyanama b'ubuzima bambwiye ko ari byiza ko kuri buri funguro ry'umwana habamo imboga nka kimwe muri birinda indwara. Kumuha imboga ni byiza byose imirwanya na di. Ariko kumuha imboga izo wagiye usabiriza mu baturage nicyo kibazo kimbabaza. None se nabijyane Patrick. Namureka akarya ibyo bitagira imboga se kandi nshobora kuzisabiriza nkazibona. Umva na di. Uzaze ngo umurimo uhingemo imboga uzajya ugaburira umwana wanjye. Urumva? Ntabwo umwana wanjye yatungwa n'imboga wirirwa usabiriza mu mirima ya rubanda. Kandi no nta wundusha isambu. Oh, uvuze ngo? Ndakubwiye ntuzaze nkwereka umurimo uzajya uhingamo kugira ngo ubone ibitunga umwana wanjye yewe. Ntabwo wumva koko? None urakomeje Patrick? Ejo nzazinduka n'isuka cyangwa uri kwikinira? Iyo mikino si uyinziho cyangwa nakina ku mirire y'umwana wanjye. Reka nkwereke rero n'ubundi ubu burije nta mwanzuro twabifataho. Reka tuzabivugane ejo muri rusange tubone kubifatira umwanzuro. Sawa ijoro ryiza ubwo nahejo. Hakusekiri kucyumbabaza ko? Ko numva kuva wagera aha nta jambo ndavuga ubwo nkubabaza ntereya. Ngaho nawe ibaze kuva nagera aha nta jambo urambwira kandi maze amasaha arenga abiri turi kumwe. None se nigeze mpuguka reya? Ntiwe njende kuri telefone umuntu wa nyuma sibwo musezeye aka kanya. None se uhamagawemo n'abantu bangaye turi kumwe? Si batatu se? Yabaye bane se. Kandi ibi bintu ubu nkora ni ukuri Imana izabikwitura sheri. Ese ubwo nibiki mba ngukoze Imana izanyitura reya? Ko ntagututse, nkaba ntagukubise, nkaba ntagusuzuguye, nibiki nagukoreye? Ese sheri, utekereza ko kuva mu kazi nkigora nkaca iwawe kandi ngomba kubyuka ngasubiramo mbiterwa n'iki? Sinabihamye 100% ngo nukubera iyihe mpamvu, ariko nkeka ko mbese nta nubwo uzi impamvu ngusura. Nibaza ko ubushaka ko muganira. Wakabimenye se nyine ko mba nshaka n'uwo tuganira nkamubwira ibyo niriwemo akanyumva akampumuriza akanankomeza. Ariko nanjye sinabihakanye pe. None se kutabikora? Ko nzawo kunganiriza ukiganirira n'inshuti zawe zo kuri telefone. Ariko abantu tuba tuvugana iby'akazi. None se mbihorere ya? Ese ubwo ibyo bintu by'akazi muba mutaganire mu masaha y'akazi mugatangira kubiganiriraho mugeze mu ngo zanyu ni ibikira? None se ko tudakorana ngo ubuze imiterere y'akazi kacu urumva nabigusobanurirane? Ukabivugana n'abakobwa gusa se? Utabeshye n'abakobwa gusa twavuganye kuva wagera aha. Wavuganye n'abakobwa batatu hafi isaha. Umugabo muvuganye n'uyu wa nyuma kandi we ntimunatindanye uhise umubwira ngo muzabivugana ejo. Kuki ibyo ku kazi kawe ubivugana n'abakobwa gusa? Ariko ni iperereza noneho urimo. None se niba ari bonyine tuvugana uragira ngo njye mbabwira ngo kuko muri abakobwa ntimumpamagare? Kiri, utinya Imana wahamya ko abantu bose mwavuganye ndi hano mwavuganaga ibirebana n'akazi? Reya ntabwo ntinya Imana kuko ubimbwiye. Nsanzwe nyitinya kandi nyubaha atari uko ubindahije. Niba wumva uhamanya n'umutima wawe ko ibyo uvuga ari ukuri, zana telefone yawe turebe abo mwavuganye, ugende umbwire n'amaserivisi yo kwa muganga bakoramo. Icecekere mama, wicecekere mama guheke. Nkururutse tubanze tumuhe igikoma muza, ashobora kuba ashonje. Ayo marira ni ay'inzara. Cyangwa umuhe ibere mama, ubu se iryo ashaka. Ibere ndarimuha se ririmo iki? Jya mu nzu nzanire igikoma nk'umwana akaze. Genda ukizane muza. Kandi ariwe wabatumye, ahubwo wowe genda ukizane. Ibi byana byabaye bitera, mwangegera mwe murasiganira kuzana igikoma no kujya gushaka amafaranga yo kukigura. Muza. Karame. Shinguka aho ngaho nzanire igikoma nihere umwana. Hari igihe ari se? Icyo natetse cyagiye he? Kaze yakinyweye. Wimbeshya niwe wakinyweye. Kaze nawe muza, mumbabarire ntimumbwire ko mwankwereye igikoma natekeye umwana wanjye, kuko nabica nkanabahamba mureba. Tubabarira ntabwo tuzongera mama. Mbababarire? Mwese munywa igikoma cy'umwana mwambabariye? Nyine nuko twari dushonje cyane, ariko ntabwo tuzongera mama. Mwari mushonje? Saa sita ntabwo mwanokeje ku ishuri? None se biriya byo ku ishuri byaguhaza byonyine mama, kandi twari twanaburaye. Kandi mwanze no kwishyura. Abayobozi baba batubwira nabi ngo tuzi kurya gusa, kandi ababyeyi bacu badashobora gutanga umusanzu w'ababyeyi. Nuko ye, kuko tutatanze umusanzu w'ababyeyi rero namwe mumpimisha kunywa igikoma cy'umwana. None se ko twari dushonje, reba twaburaye ku ishuri baduhaye ibiki, none n'ubu twari tugiye kuburara. Iyo mubwira so ntimumufite. Kandi twamubwiye akatubwira ngo nta mafaranga afite, ngo nimujye kubwira nyoko. Mama se mumubwira niba babyaye mwabyohemwe, cyangwa muramubwira muze aho ari? Nyine nyoko yavugaga ni wowe mama wacu. Nyine nyoko yavugaga ni wowe. Shamuza nawe Kaze, ngiye kubakubita uyu munsi zirabanukaho. Watubabariye ko tutazongera mama. Mwangegera mwe, sazajya yirirwa ntesha umutwe namwe mu ntesha undi, murumva nzabashobora? Murashaka ko nzasara nkiruka mu muhanda? Ako se ntukarakazwe n'ubusa boshya abana sheri. Hoya Leya, njye rwose ntabwo ibi ngibi mbikunda habe na gato. Ngaho mbabarira sinzongera igihungu cya mabukwe, ngaho mwenyura nizere ko imbabazi nzibonye. Erega ikibazo si ubwa mbere, ibintu byo gufuha no kugira ibintu intambara urabikunda kandi si byiza. Erega nanjye ni urukundo rubintera, none se ubona ngufuhira kuko nkwanga sheri? Erega uragafuha ufite impamvu, ariko se nkaho ubufuha ugendeye kuki? Ku rukundo rwinshi cyane ngukunda, ni ukuri kuva twamenyana igihe cyose mba numva ngushaka, kandi nkumva ngushaka njyenyine nta wundi tugusangiye. Ku buryo se nzareka gukora akazi kugira ngo utagira uwo munsangira? Nyine akazi ni akazi nta kundi byagenda, ariko byibuze niba ugeze mu rugo, by'umwihariko igihe turi kumwe, iby'akazi rwose bibe bigiye ku ruhande nanjye nkubone mu buryo bwuzuye. Uwo si njye rero, kuko sinakumva ibintu biri gupfa ngo niturize ngo nuko nageze mu rugo. Ubwo uzashaka undi ufite uwo mutima. Undi se namukurayo ko mu basore bose bo ku isi bahiga mu mico no mu myitwarire, ko barusha ubuhanga n'uburanga, atari we yaba nde wundi koko? Iyo ni imitoma nayo y'abana bakiri mu mashuri yisumbuye. Ku isi twese abantu turi kimwe. Oya Kiri, wowe urihariye pe. Iyo ndebye mbona uri umumarayika wiviriye mu ijuru ukaza gutura mu isi. Nuko ye, none njye Mikayeli cyangwa Gaburiyeli? Ahubwo n'abamarayika urabaruta sheri, kuko iyo ndebye amafoto yabo aho babashushanije mbona ntawo muhuriye pe. Christian marayika? Nubuze byose unteye amajeke. Si ukugutera ijeke pe, ni ukuri jyewe namaze kukwishyiramo ku buryo unkatiye, kubyakira byangora. Ikimbabaza ni uko ntacyo uri kumbwira cyerekeranye n'iki se kandi? Erega Kiri, mu by'ukuri turakuze, kandi igihe tumaze dukundana twarashimanye, nta wigeze agira inenge abona kuri mugenzi we. Kuki tutava mu rukundo ngo dutere izindi ntambwe zisatira ku bana? Ngaho rero nuko bimeze se? Cyane rwose. None se wowe urumva bimeze bite? Dore wanze kunjyana iwanyu, ndakubwira nti byibuze uzaze njye nkujyana iwacu, nabyo warabyanze. Utambeshye narabyanze Leya? Nahise kubyemera ntubikore bimaze iki? Ngaho mbwira amatariki nanjye nyaha ababyeyi batangire bakwitegure nibura. Dore n'ubundi mama yirirwa mbaza impamvu ntakijya kuruhukira mu rugo nkabura icyo musubiza. Leya yarashyize abwira Chris ukuri kwe kose. Chris agiye gukora iki? Ntuzacikwe n'ikiganiro Urunana cy'ubutaha.